Ni umusore uri mu kigero cy'imyaka 26 y'amavuko, asanzwe mu gishanga giherereye nyuma ya kaminuza inirake iherereye mu murenge wa Kicukiro mu kagari ka Kagina, aho bivugwa ko yazize inzoga ikomeje kunywebwa cyane muri aka gace izwi nka masotera. Njye banyita Dams Nikola. Ewana, bari biri kuvuga ko ari inzoga bita masotera. Uvuga ngo iyo nzoga rero niyo iri kumananga abantu tu. Nahoze numva ko ari n'abantu masotera. Skorerwaho imbere tu niho n'uruganda ruri. Ni nka desa, ni ba baturage nyine zinywera za dunda ubwonko. Uri kumva iyo haje inzoga nshyashya bahita bayijoyininga. Ni ukuvuga ngo yazishaka amazi. Zishaka amazi ku cyaka cya Danje. Shaka amazi. Nyine yaraje gushaka amazi. Tuvuge ko yasabye amazi, azaje gushaka amazi. Amazi, urumva ko yari afite icyaka cyinshi cyane. Umwuma rero nimba mubanye mwinshi sinzi ukuntu. Nyuma y'urupfu rumwe mu baturage batuye aha ngaha bagaragaza yuko Leta yakagombye kugira icyo ikora igaciza inzoga z'inkorano, kuko nitagira icyo ikora umubare w'abahitanwa n'izi nzoga uzakomeza kugenda urushaho kwiyongera umunsi ku munsi. Icyo dusaba ni uko biriya bintu babigenzura neza bakabica bikarangira, kuko baciye urwagwa rusange bavuga ngo abaturage bararwica cyangwa bakarutoba ngo bakore ibipfundikiye. Ariko urebye ushishoje usanga wenda bashobora gutanga ibintu bifite ubuziranenge nk'icyesi imwe, noneho bakaza gukurikira inyungu zabo bakaza kongera ibindi bagapiratamo ibindi bagatubura, akaba ari byo kwangiza abantu. Kuko uzarebe nka zino tuntu bavuga ngo ni Musanze sinywa inzoga, ariko usanga Musanze umuntu yinyweye akamara nk'amezi abiri ayinywa. Usanga abyimbye tuno tuntu yabayinywe yaracuramye umusatsi, ugasanga se n'ibikintu gifite ubuziranenge leta gipimye. Usanga guri kubera icyo abantu babinywa bakarwara bwacya. Ni iyihe mpamvu bajye bahora bagenzura icyo kintu, kuko ngo cyangwa bakore bajye ku ruganda babatungure, noneho bapime cya kintu ngo barebe ko gifite ubuziranenge, kuko nta kintu gishobora kukwangiza Abanyarwanda. Nihatagira igikorwa Abanyarwanda turashira turarwara bwacya, cyangwa usanga igihugu kirimo guhomba Abanyarwanda mu buryo butunguranye. None se uvuga ngo leta yakora iki? Ikibazo ni kimwe, iriya nzoga iza iriho smack igaragaza ko yujuje ubuziranenge, kanyuma y'iki nzoga baba barayipimye. Mbere yo kuyipima kugira inzoga isohoke, niba iriya smack iriho ngo ikibazo cyaba kiri muri leta nibigenzura ibintu bituze ubuziranenge igashyiraho iriya smack kandi ikintu kituze ubuziranenge, njye mbona ko ari cyo kibazo. Kuko niba uvuga ngo kujya kugura ikintu uzabanjire ko cyuzuye ubuziranenge, hatwe nk'abaturage iriya smack iyo tuyibonye, kuko nta muturage wajya gupirata irakashe, sibyo? Byose bituruka muri leta. Keneyo nashyira kuko banywa ibintu byuje ubuziranenge, ahubwo iyo yavuga ngo mbere yo gupima rwa ruganda rwakoze za nzoga, nyuma hari ibindi rwongeye rugasubira kwa rwakongera kujya gupima kareba niba hari ukundi kuntu inzoga bazihinduye. Murasaba iki nk'abaturage none muri rusange? Abaturage icyo dusaba, inzoga niba ziri kwica abantu niba zice zive ku isoko. Nyine ni ukora ubushakashatsi bakareba nimba ari byo koko, kuko n'uwo muntu apfuye hari undi basangiye n'undi we ni muzima ari kubitubwira ko ari nyine we basangiye just. Ariko nyine biri kuvuga ko ziri kwica abantu, ko nawe hirya mu gashekero hari undi muntu wapfuye nazo kandi ngo ni izo nzoga. Ni mu gihe kitarenze amasaha 48 hamaze gupfa abagera muri 6, bivugwa ko bazize izi nzoga z'inkorano ho mu murenge wa Kimihurura abagera kuri 5 bapfuye, ndetse abandi 3 baza kuba impumyi. Basaga uyu musore ne wasanzwe muri iki gishanga cya Inirake ubwo yaragiye kunywa amazi ngo dore ko iyi masotere yari yamuhumye amaso. Gusa ubwo twateguraga inkuru nta rwego na rumwe rwigeze rushaka kugira icyo ruvugaho ku bw'iki kibazo. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimihurura mu mudugudu w'Intambwe ahazwi nka Kosovo, aho abagera muri 4 bitabye Imana muri iki gitondo bitunguranye, nk'uko bamwe mu baturanyi babo basobanura ko byagiye bigenda. Uriya mama nyine nabaga mu gipangu kiwe, ejo twarazamukanye nyine kuko ari umunenge kujya ku murenge bari bamufunze, none ubwo nyine arangije nyine turazamukana ari muzima, n'ejo turamanukana. Ejo yirwa avuga yuko nyine arwaye, haje nyine araryama mu gitondo tujya kumureba nyine avuga ko nanone arwaye, tumugeje kwa muganga dusanga yapfuye. Inzoga ntazo yigeze anywa, ahubwo yazinyweye nko kuri Noheli. Kuri Noheli nubwo yazinyweye sha, ntago aba ari inzoga umuntu aba yanywe, kuko anywa nyinshi iyo umuntu yicaye mu kabari. Muri rusange abantu bararanywa amasaha 24/24, 24/24 bararabanywa ugake nta masaha bagira yo kuruhuka, banywa inzoga, banywa inzoga. Twasabaga rero ko izo nzoga mwabizigira gahunda
ubundi byagenze gute no muri rusange ko twabonye abantu bapfuye abantu bagiye bapfa umwe agapfa undi agapfa bise ntibapfiriye rimwe ariko ikigaragara bose banywera hamwe banywera ngo muneza bakanywa tuzane nadundu bwongo uwa mbere yapfuye uwa mbere nakodesha no mu rugo wanjye nagiye kubona umuntu aragagaye ati mu mpa amazi nuko yapfuye avuga tumuhamagara ambulance umujyana kwa muganga yikoraga hakwarora abantu twagiye kumva ejo bundi mu ijoro ry'ejo bundi habanje gupfa umusaza nimugoroba uwitwa Ange nawe yararwaye ariko atubwira ngo arumva arwaye malaria uzwi ku izina rya mamarake bigeze ku manywa none aha mu gitondo tumuzamukanye tumujyanye kwa muganga muganga ntacyo aramukorera abarapfuye ninjoro nabwo hari hapfuye uwitwa Mukunda yaguye kwa muganga uwitwa hari undi mugabo nanone ba mu gipangu aracyamaraye kwitwa Kizito nawe yaguye we mu nzu uwitwa Buribwa Munyaneza nawe bamujyanye nyine nawe yenda gupfa bari kuvuga ngenda hayo bakavuga yuko ngo ari inzoga ariko twebwe inzoga nke kubwanje ko mbyumva izi nzoga sinibaze inzoga babanyweye kuko nta nzoga nshyashya iri muri no karitsiye izo nzoga bari batuye bazinywa sinibaze uko byaba bimeze turatekeka ko wenda hari ababa babafangiye mu nyine wenda nk'ibya gakondo twita nk'uburozi kuko aba bantu bapfuye n'abarimo gusamba basangiraga n'abantu basa nk'abagira ubuntu ufite akantu ahereza undi aba bantu bose basangiraga kandi bari gupfa bafashwe kimwe muri rusange nyine nuko byagenze twabanje twumva uwo nk'uwo mu mama we mama rafi nimugoroba twari turi kumwe atubwira ngo ararwaye ndamwana ajya ku mujyanama w'ubuzima kwa Samuel arambwira ngo mu gitondo ari bugeyo mu gitondo rero bamuzamukanye bamujyanye kwa muganga mu gihe muganga agiye kureba ibikoresho ngo amuvure ahita apfa ubwo uwo mupanga yiwe witwa Kizito nawe bamusanze mu nzu byarangiye uwo nawe Mukunda bamuzamukanye bamukimugeza kwa muganga nawe ahitara bita birangira n'abandi bagiye bazamuka bameze bose barwaye kimwe bose twe uko turi kubikeka n'amarozi n'amarozi n'ababarozi bakomeza bagaragaza yuko n'ubundi muri aka gace ka Kosovo bakomeje kugenda hagaragara umutekano muke ndetse n'utubari dukomeje kugenda turushaho kwiyongera mu ngo z'abaturage hakiyongeraho n'indaya zikomeje kuhagaragara ku bwinshi akaba ariho bahera basaba ko ubuyobozi bwakagombye kugira icyo bukora kugira ngo uyu mutekano muke ukomeje kugaragara muri aka gace ushobore kuba wahacika inzoga indaya abasinzi nicyo kintu gikunda kuba gihari rwose umva ahubwo byaratinze kuko abantu bakunda kunywa bakarara banywa bugacya ntisinjya mbona hari no kurya wapi no kwinywereza inzoga gusa ni ukuvuga ko n'ubundi muri aka gace hari asanzwe ari umutekano muke umutekano muke w'ububari urahari rwose turasaba nk'uko leta tuzi ko ifite imbaraga n'ubushobozi yakuraho ibintu by'inzoga mu bubari hano mu butike bagacuruza ibyo kurya ibyo abaturage bahaha turasaba yuko wenda niba hari n'izindi nzoga zaba zihari ahubwo turasaba ubuyobozi ko bwa dupimira inzoga zihari zaba zitujuje ubuziranenge batubwiye ko banywaga umuneza izo nzoga z'ibyaduka bakazipima ubuziranenge bakara ko babona zujuje ubuziranenge nta kintu ngo twa dufite cyo gukora umuntu waba afite uburozi imana yamusanga ikaba umwambura cyangwa agapfa rwose turasaba yuko batuvuganira kuko ibintu byageze mu rundi rwego kuko byateye indi ntera kuko ntabwo umuntu umwe yapfa n'undi ngo yongere apfe ibintu ntabwo ari byo bagomba kutuvuganira cyangwa se nimba ari izo nzoga bari kuvuga zabishe bakareba uruganda ruzikora bakazisuzuma neza zimba zujuje ubuziranenge cyangwa nimba ari umuntu uzirimo nyine ubwo nayo imana izamutwereka nyine ntawamenya bamwe kuvuga ngo ni amarozi abandi ngo ni inzoga sinzi rero kandi inzoga nanone ntabwo yakica umuntu kandi igihe bahereye bazinywa ntabwo ari ubungubu bapfuye ngende gushyiraho ko ari amarozi iby'uru rupfu kandi bikaba bikomeza bishimangira n'umuyobozi w'uyu mudugudu w'intambwe Nikuze Hadije akavuga yuko n'ubundi aba bapfuye bari basanzwe ari abanywi muri aka gace gusa akagaragaza yuko nubwo bari abanywi ashobora kuba ari uwo basangiraga wakoze ishyano akagira icyo yongera muri ibi banywaga mu gitondo uwo umutwara sibo yampamagaye ambwira ko afite abantu batatu bameze nabi ndambwira nti ngiye kukugeraho ndaje ndi kuza kukugeraho nahageze babiri ambiransi bajyanye abo ambiransi yajyanye bose
bitabye Imana. Hano nk'abantu bahatuye ariko banywera n'ahandi no mu yindi midugudu bakaza gutaha bavuye kunywera mu yindi midugudu. Kuri Noheli ho byabaye ibindi nyine kandi bigaragara ko izo nzoga n'ubundi bari bakishimira Noheli. Ni umuneza n'izo nabonye zihari, hari n'izindi bitatuzane. Abo bapfuye bari abaturage basanzwe batuye rwose baturanye n'abandi, harimo abapangayi, harimo urumva, harimo n'umwe wari ushinzwe wararaga irondo, wari umunyerondo. Nitugira amahirwe tugasanga wenda ikibazo gishobora kuvuka ku ruganda rwakoze izi nzoga rugakurikiranwa, ariko nanone hari igihe twasanga ari ibindi bindi mu bo basangiraga, hari undi waba wakoze ishyano agashyiramo ibindi bintu. Ni mu gihe ubwo twakomokaga muri uyu mudugudu abagera muri batatu nabo bari bamaze kuba bahuma, bamaze gutwarwa n'inzego z'ubuzima kugira ngo bashobore kuba bakitabwaho. Gusa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIBU rukaba rwari rwatangiye iperereza kugira ngo hamenyekane ikiri guhitana aba bantu. Ni umukecuru witwa Mukeshimana Esteri wo mudugudu wa Karubi, akagari ka Karuzinge mu murenge wa Ndera ho mu karere ka Gasabo. Kuri ubu uyu mukecuru aravuga ku karengane ndetse n'urugomo yakorewe n'umugabo witwa Amuri afatanyije n'umugore witwa Niyonsaba Angelique, nk'uko aha abisobanura muri ubu buryo. Aha ni ipiki yakubiseho, igufu ryaramenetse, nta n'amikoro mfite yo kwivuza. Uko nagiye kwivuza barambwira ngo ukwivuza 100% kuko ari urugomo. Amuzane wagiye mu rugo azana ipiki ahinga inzu, umugore aramubwira ati hihinge, ati yihinge akabitutsi bitagira ingano munahageze. Ni we ngo amakimbirane yavuyeho aravuga ati nzakwica ahubwo ntaho ndageze. Icyo ni cyo atuma ahuruza ibitero mu buryo azajya azantera. Birangije aho kugira ngo nibura n'inzego z'umutekano nazo zimfashe, najyanye umwana kwa muganga baraza baransigura nabo bajya mu cyumba banahari icyuma cy'abarezi. Nari narakibitse mu cyumba, narahamaganye nyiracyo ngo azaza kijyane. Abayobozi baratubwiye ko batagikeneye ibiryabarezi mu mutwe, yataraza kukijyana. Rero abanyerondo baraza bakagitwara, basabye baranyihoreza, akuriye inkeragutabara mu kagari. Uruhare rw'ubuyobozi, haje abayobozi b'ibanze, haza mu mudugudu, haza na mutekano. Bahageze ubwo baba baramubonye n'uwo mugore, baravuga ngo mwese muze tugende ku kagari. None birangije umuyobozi w'umutekano amubwira ngo subira inyuma ugende uzane, bakapfukamunwa. Abwira uwo amuza, agenda agiye ntiyongera kugaruka. Yamubwiye ngo subira mu rugo ugende ujye kuzana agapfukamunwa, aragenda ntiyagaruka. Umugore kandi we arahari, nababwira nti ese nimba abafatanyacyaha umwe ahari, uriya mwabaye mumufashe, undi mukazaba mumushakisha aho yagiye. Oya ngo ibyo byihorere ngo rwagiye kuririmba ngo RIBU izabikemura. Ubwo rero buri kanya bambwira ngo we Marine arasohoka mu muryango, ngo we Marine ngo nta kintu wankoraho. Tuvuye mu buyobozi. Umuyobozi w'umudugudu wa Karubi Uwimana Jean Claude ashimangira aya makuru avuga ko wa wundi ntiyatashye ngo ajye mu rugo aryame, yahise azana ipiki amuze ngo ahita ahita yasaguza urugi. Abantu basenya akantu bimeze neza bagishimagiza amuze, ariko bakongeraho umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Karuzinge Mugabo Daniel avuga ko uwakoze urugomo wese aba agomba gushyikirizwa ubutabera. Ariko ese rugomo icyambere cyihutirwa uwakomeretse ajya kwa muganga nyuma agatanga ikirego, yarageze kuri RIBU nagiye nakira. Ariko niyo nama namugira aba yaragize ikese nk'izi bikoze zitazijya kuri RIBU biba ziri mu rugomo. Nyinzi nimba ndayasize ko yagezeyo inzego ziruzuzanye, ni ukuvuga iyo kuri bamutumiye ntitabe turakorana ko nta muntu uri hejuru y'amategeko yakoze ikosa yafatwa agashyizwa RIBU. Umwe mu bakorera urugomo uyu mukecuru, uyu mugore witwa Niyonsaba Angelique, nyuma yo kumva ko ikirego cyabo cyageze, ikirego cyabo aregwamo hamwe na Amuri cyageze mu bugenzacyaha, uyu mugore ngo akaba yahise yimuka mu mudugudu wa Karubi ahunga gukurikiranwa. Mu gihe ubugenzacyaha nabwo bwamaze kwakira ikirego ndetse bukaba bugiye gukurikirana aba bombi bavugwaho gukorera urugomo uyu mukecuru. Janvier Kamanzi, IBTN TV, mu mujyi wa Kigali.